Ganga, ni iyihe miti utanga? Nasanze urimo kuvura hano mu ivuriro, bimeze bite? Ni iyihe miti utanga? Yego, imiti dutanga imiti duha abagabo bakanywa cyangwa tugasiga ku gitsina cyabo kikaba cyakura kikagera ku rugero bifuza, cyangwa tukabaha ku muti utuma mutarangiza vuba, mukarangiza mutinze, mwaryoheje, bimeze neza. Eh, hey, nukuvuga ngo ni myinshi cyane kabisa. Ahubwo nasanzemo imiti myinshi, niyo mpamvu nagiye nyisoma. Harimo n'umuti utuma uhurwa itabi n'inzoga, hariho umuti utuma uhurwa kwikinisha. Nasanze urimo kuvura abantu baba mama, abantu b'abadamu, urimo no gucimyeyo. Ibi byo gucimyeyo nabyo uzi kubikora? Ko bambwiye ngo natanga n'umuti w'amavangingo. Yego, gucimyeyo byo ndabikora, kandi ni ibintu byanjye twasigiwe n'abasekuruza. Tukanatanga n'umuti w'amavangingo, waduhamagara kabisa, turabikora, tubikoraho neza. Nizihe nimero umuntu yagushakaho? Ko nabonye mu wamufite abarwayi benshi, harimo n'abantu benshi mukorana. Nk'umuntu wenda avuze ati ndashaka kuzaza, akaba ari wowe unyivurira, umuntu yaguhamagara nko kuzihe nimero agira ngo ari wowe uzamwivurira wenda atavuwe n'undi? Yego, urabanza ukaduhamagara mbere yo kuza, imbuturuka kure tukakurangira, ugahamagara kuri izi nimero zikurikira: 07 3 9 81 84 28 cyangwa kuri izi nimero 07 9 05 57 63 1. Ukaza tugagufasha, buri kimwe cyose turakivura. Nitwaye ma nk'abandi umunyamakuru ukorera kuri online. Okay, nasuye uyu muvuzi gakondo, afite imiti ikomeye cyane igiye itandukanye. Agira umuti utuma abagabo babasha gutera akabariro neza, akagira n'umuti ukuza igitsina, kandi noneho bigatuma n'igitsina cyakura kikaba kinini cyane. Uyu muvuzi gakondo rero ndagira ngo nze kumubaza atubwire uburyo abasha gukoresha umuti, kandi imiti ikagira akamaro, ikagira imbaraga ku bantu b'abagabo babasha gutera akabariro neza. Kuko iyi miti yagiye ayirangura ahantu henshi hatandukanye. Hari iyo yagiye arangura muri Tanzania, hari iyo yaranguye mu Bugande. Ni imiti myinshi cyane. Rero ndagira ngo rero mubaze atubwire ukuntu iyi miti ikora. Uyu muti rero hari umuti ukora ibitangaza cyane, cyane cyane nko ku bantu b'abagabo bagira agatsina gatoya. Uyu muti uwusigaho igitsina kigakura kikaba kinini cyane. Ni ukuvuga ngo uyu muti ukora ibitangaza cyane, cyane cyane nk'abagabo cyangwa se abantu bagiye bagira ikibazo cyo kwikinisha. Uyu muti iyo ukoresheje bituma ubasha igitsina kigakora neza, kandi n'igitsina cyabaye gitoya kikaba kinini cyane. Ni ukuvuga ngo rero iyi miti ikora ibitangaza cyane. Ni umuti abantu benshi cyane bakunze kwifashisha, kuko yagiye ko ituruka ahantu hagiye hatandukanye. Cyane cyane urabona hari nk'abagabo baba barafatiriye nk'indwara y'ubufatire. Hari igihe umugabo ajya gutera akabariro ahandi, noneho rero yagerayo bakamufatira. Iyo bamufatiriye rero yagiye gutera kandi akabariro mu rugo iwe biranga, icyo gihe rero akoresha uyu muti. Uyu muti rero utuma abasha kongera gutera akabariro neza, naho bamufatiriye hakagira gute, hakaba harakize nyine, akabasha gutera akabariro neza. Cyane cyane uyu muti ukunze gukuza igitsina. Abenshi cyane mu bagabo benshi bakunze kutugana, hari agatsina kaba karabaye gatoya, noneho rero uyu muti yawukoresha, noneho igitsina kikongera kigakura kikaba kinini cyane. Ni nayo mpamvu rero uyu muti ntaguhenze. Uraduhamagara kuri nimero yacu tukagufasha. Hari nka nimero ya 07 3 5 11 96 9 07 2 5 95 110 07 2 5 95 110 None hari ndagira ngo nkubaze, ni iyihe miti utanga? Watubwira muganga, hari uburwayi batubwiye bukomeye cyane ukunda kuvura, ni nk'ubuhe burwayi ukunze kuvura? Njye nanga imiti igiye itandukanye. Nk'uko mubizi, imiti yanjye iva ahantu hose hagiye hatandukanye. Imiti nanga ni abantu bikinishije bakongera bagasubira nk'uko bahoze bakabihurwa,
kandi imiti nanga nk'umuntu ufite agatsina gatoya akaba yagira uburyo nyimusigiraho nyimukorera kikajya mu cyiciro cyangwa iki uburyo agishakamo uburyo kigomba kumera akubaka umuryango neza. Yego, hari indi miti twabonye hano itandukanye, harimo imiti, harimo uwo gutera akabariro utuma igitsina gikura kikaba kinini, harimo umuti w'ubugumba uvura ubugumba, harimo umuti uvura uburemba, harimo umuti uvura amibe, harimo umuti uvura telekomunanse, harimo umuti uvura indwara zo mu mubiri zigiye zitandukanye. Okay, nk'uko nabonye uru rutonde, nabonye hariho nka nimero yawe ya 0 7 8 18 12 4 2, hakarimo na 0 7 5 96 57 6 3, 0 7 3 5 12 11 96 69. Hari indwara nyinshi cyane rero nagiye mbonaho hano nabashije kuzisoma, ariko iyi miti yose igiye itandukanye kabisa bwo nageze hano nasanze hari abarwayi benshi cyane urimo kuvura, kandi bagiye badaduha n'ubuhamya. Hari abantu baba barikinishije rero, njya mbona hanze angaha abasore bajya bavuga ngo wenda bakora batera akanyamerika bakikinisha, noneho bigatuma agatsina kabo kaba kagufiya, kandi noneho bajya no gutera akabariro bikanga. Bene abo bagabo baba barikinishije kubera ko hari igihe umuntu yikinisha igitsina kikaba gitoya cyane, yajya no gutera akabariro bikanga ku buryo atabasha no gutera inda, cyangwa se ku buryo atabasha no kuba yakuba ku rugo. Bene abo bantu baba bafite ibibazo by'uko agatsina kabaye gatoya bitewe no kwikinisha, bene abo bantu babafasha gute? Abo ngabo baraza nkabafasha rwose, nkambaha umuti wanjye bakongera bagasubira bwana bakagira imbaraga bakamera neza, kandi igitsina kigakura kikamera nk'uko bakifuza, kandi bagatera akabariro neza. Nta kibazo. Ubwo ngubwo rero nabonyeho indwara nyinshi cyane, kandi hariho na nimero zawe n'imiti myinshi igiye itandukanye. Nabonyeho n'umuti usiga ku gitsina, igitsina kigakura kikaba kinini cyane. Ubwo ninjiraga hano nahasanze umugabo, nasanze urimo kumusigira igitsina, urimo kumusigira umuti ku gitsina, igitsina cye cyari cyarabaye kigufiya mbona kirongeye kibaye kinini. Nabonye byari bimeze nk'ibitangaza, umuti w'amavuta usiga ku gitsina, igitsina kikongera kigakura kikaba kinini, cyari cyarabaye kigufiya. Hari abantu benshi cyane rero bagiye bafite ibibazo by'uburwayi bigiye bitandukanye, benshi bagiye batandukanye, ariko kabisa abantu bagiye bamubuhamya bambwira uburyo agiye ubavura. Hari abadamu bagira imihango idakama, nabo nabonye ubaha imiti bagakira. Hari abafite uburwayi bw'amarozi, hari amarozi y'amategano, amarozi y'amahuherano, n'uburwayi bwinshi cyane bugiye butandukanye. Nasanze hano hari n'imiti myinshi cyane hateye igiye itandukanye. Okay, ubwo narebaga rero hari imiti myinshi igiteye hano igiye itandukanye, myinshi nagiye mbona, hari y'amafu, hari n'indi myinshi cyane igiye itandukanye nagiye mbona. Nazengurutse iwawe aho ukorera masanga imiti y'amoko agiye atandukanye, ni myinshi cyane ko nagiye nyibona, hari imiti myinshi cyane kabisa. Ubwo nagiye ntambagira nkatembera yagiye itandukanye, kandi iyi miti kabisa nabonye benshi cyane bakunze kuyikoresha ikabakorera ibitangaza, nabonye ari imiti myinshi cyane igiye itandukanye kabisa. Nabonye hari imiti myinshi cyane igiye itandukanye uko nagendaga ntembera, ni myinshi cyane kabisa. None watubwira nk'umugabo udatera akabariro neza, ufite ikibazo cyo gutera akabariro, wamufasha ute? Hari nk'umugabo ujya gutera akabariro ugasanga arabipye cyangwa se akoze amasogonda, bene nk'abo ngabo wabafasha ku bijyanye, wabafasha gute? Yego, baraza nkabafasha. Twe dukora mu mujyi wa Kigali, nimero zanjye nazibahaye, muraza nkabafasha amasogonda akiyongera ku buryo ukora amaturu yose kandi uryohereza uwo mwashakanye cyangwa uwo mukundana. Wahamagara kuri izi nimero nkagufasha tukavugana nkakurangira neza aho dukorera.
Okay, nabonye ni icyapa indwara uvura, hari n'imiti myinshi cyane hateye, hari ni icyapa. Mbese no kuvuga ngo ubu burwayi bwinshi cyane uko nagiye mbubona, hariho na nimero za telefone, ni byinshi cyane rero ko nagiye nzengurukano nagiye mbona ibintu bigiye bidasanzwe, ngenda mbona n'imiti myinshi igiye itandukanye. None nk'imiti ugira mu ivuriro ryawe ni nk'iyihe, wenda nk'imiti yo ku bagabo ituma igitsina gikura kikaba kinini? Imiti ngira ni ibiri itandukanye. Hari iyo nsiga ku gitsina kikaba cyakura, hari n'iyo nguha ukanywa ikaba nacyo cyagufasha, ukaba wakora noneho ituri ihagije kandi iryoheye umugore cyangwa umukunzi wawe. Yego, nagiye mbona n'izindi ndwara zigiye zitandukanye uvura. Yego, warumbwe imiti myinshi cyane uvura, banambwe yuko unaca n'imyeyo. Yego, guca imyeyo ku badamu byo ni bisanzwe n'ibyo nkora. Bambwiye ngo n'abakobwa bakiri batoya nabo bashaka guca imyeyo. 15 araza tukamufasha, umukobwa agakura neza, agakura ari nyamwari wo mu Rwanda, tukamufasha kamera neza kabisa. Usuzumira ngahe? Ni amafaranga 2000 gusa. Usuzumira amafaranga 2000 gusa. Okay, ni ukuvuga ngo rero abantu babagabo mufite ikibazo cyo gutera akabariro, mufite ikibazo byatewe, urabona hari impamvu umugabo ashobora kuba afite ntabashe gutera akabariro neza, bitewe n'uko yikinishije igitsina kikaba gitoya, bitewe n'uko igitsina cyabaye gitoya, bitewe n'uko mbese bamuroze. Hari indwara yibita ubufatire, umugabo bamufatira ku buryo yajya gutera akabariro bikanga. Hari n'izindi ndwara nyinshi cyane rero, urabona nk'umuntu wikinishije hari igihe abura n'amasohoro, cyangwa se akaba yanaba n'ikiremba, akaba yaba n'ikiremba burundu, cyangwa se n'igitsina kikagenda kikamera nk'icyakana gatoya k'uruhinja, ntabashe gutera neza akabariro. Hari noneho n'ubu ufite bambwiye ngo uvura indwara z'uburemba, uvura n'ubugumba. Ibyo ngibyo tubikororaza tukaguha umuti ukahita usama uburemba, nabwo tukabukoraho ukaba umugabo muzima iwawe n'iwabandi. Ni ukuvuga ngo akenshi na kenshi rero hari abantu baba bafite ibibazo bigiye bitandukanye, yaba ari abadamu baba bafite ibibazo by'amavangingo. Hari umuti nabonye uvura utuma umudamu agira amavangingo, hari n'umuti nabonye wo guca imyeyo ku bagore. N'imiti myinshi cyane nabonye uvura indwara z'abana, harimo indwara z'amarozi, amarozi y'amategano, amarozi y'amahuherano. Okay, n'ibindi byinshi cyane. Hari aho nabonye usuzumira 2000, hari naho nabonye usuzumira 5000. Ahangaha usuzumira 5000, ni ibintu byinshi cyane nabonye mukora hano ku ivuriro ryanyu. Ariko nabonye udakorana, nabonye ufite abandi bantu benshi cyane mukorana, na harimo abagabo 2 nabo nabonye mukorana, uretse ko navuze nireka nibarize wowe bitewe n'uko ari wowe nasanze. Aba bose aba bagabo mukorana nabo umuntu yabashaka kuri izi nimero, reka nazo nzifate neza. Hari 0 7 3 5 9 0 7 3 5 9 6 6 9 9 9. Ni ukuvuga ngo nabonye mukorana n'abantu benshi cyane, nabonye hari n'abagabo bagiye batandukanye. Ni ukuvuga ngo iri vuriro ryanyu mumajije kwandika amateka inahangaha, kubera ko nahasanze n'icyapa, nicyo cyatumye mbasha kukubaza. Ubwo umuntu atahagusanze, aba bandi nabo yabahamagara kuri izi nimero, nabo murakorana abo babagabo nahasanze? Yego, nibo dukorana, nibo wahasanga, nanjye ari njye uhasanze, nanjye nagufasha, ariko witabwa na manager wanjye.